Ingabire umutwa cumi na kabiri Ingabire za Roho Mutagatifu umutwa cumi na kabiri w'ibaruwa ya mbere y'Abanyakorinti Pawulo intumwa agira ati Ingabire ziranyuranye ariko roho ni umwe muri kiliziya kwitangira abandi biri kwinshi ariko nyagasani ni umwe uburyo bwo gukora buri kwinshi ariko imana niyo itunganya byose muri bose koko rero buri wese ahabwa kugaragaza ibyo roho w'imana amukoreramo ngo bigirire akamaro bose ibaruwa ya mbere y'Abanyakorinti umutwe wa cumi na kabiri umurongo wa kane kugera ku wa karindwi mu by'ukuri umuntu nyine yakomeza azirikana ku Ngabire kugera ku murongo wa cumi n'umwe cyangwa se ni umutwe wa cumi na kabiri n'uwa cumi na kane ibaruwa ya mbere Pawulo intumwa mutagatifu yandikiye Abanyakorinti avuga ku Ngabire ariko njye aha ngaha ni umurongo wa karindwi utumye nyine nshobora kuvuga ibyo ntagombye kuvuga niba navuga ntyo kuko ni ibyanjye mbere na mbere nshatse nabigira ibyanjye gusa ntihagire n'undi ugira icyo abimenyaho ariko si cyo Roho Mutagatifu aba yarabiguhereye niyo mpamvu ntangiye nkomereza nkomeza ubuhamya bwanjye ko navugaga ukuntu namenye ivugururwa muri Roho Mutagatifu mbere yaho ariko nkaba naragiye ndyoherwa kurushaho no kuvuga ngo data mana data kuvuga ngo nyagasani Yezu Roho Mutagatifu nuko ibyo ngibyo byari bindimo mbisanga mu ivugururwa muri Roho Mutagatifu mu isengesho ryabo mbona ko mbese Roho Mutagatifu hari kandi iryo sengesho kiliziya yose yagombye kurimenya ku buryo mu butumwa bwanjye nakunze gushishikaza abantu nuko nabishoboye bwose kuba nagenda nkigisha abantu uko basingiza ashobora kubwira kuvugira mu mitima yabo nkuko Pawulo intumwa nyine mutagatifu abitubwira ati uwo roho niwe uvugira mu mitima yacu agira ati aba data kugira ngo abana batoya bashobore gusingiza papa wabo uhoraho singizwa papa uhoraho singizwa papa uhoraho singizwa nyagasani Yezu ratwa Yezu singizwa mana Roho Mutagatifu ayo magambo ni amagambo yuzuye umukiro ni bangahe se ubungubu bashaje basaziye muri kiliziya banashobora kuvuga ayo magambo batigeze babimenya n'umunsi n'umwe niyo mpamvu nyine njyewe numvise ko ubwo butumwa ngomba kubukora uko nabishoboye narabukoze uko Roho Mutagatifu yabinshoboje na n'ubu niyo mpamvu nicaye kuko abantu nta muntu ugomba gupfa atamenye kwita imana se birababaje kutaba utamenye gusingiza so guhoraho singizwa dawe mbega agahinda samenya kwita ati aba data uhora uvuga imana nk'abasokuruza bawe batigeze bamenya ivanjiri ibyo biteye agahinda ni ukuri birababaje uwo Roho Mutagatifu ni uvugira mu mitima yacu aba data wowe ntiyigeze avugiramo na rimwe niyo mpamvu rero akanya nk'aka ari keza kuko nyine Roho Mutagatifu badukingurira amarembo yo kugira ngo twinjire aho ngaho ahubwo natwe tuzishimira kubwira imana tuti papa dawe kwishimira kubwira Yezu ko ari nyagasani atari kumubwira ngo nyagasani gusa hasamwita izina rya Yezu kuvuga Roho Mutagatifu ubwo ngubwo rero ubuhamya wari n'inyigisho nyuma ivugururwa nyine naribonyemo
ikimenyetso cya roho mutagatifu hari ivugururwa muri roho mutagatifu ubwo ngubwo rero igihe cyarageze mpura n'abantu basengaga biyambaza umubyeyi Bikira Mariya abo bantu mbarebye mbona bafite ibikomere mbona ibyo byose bize gusingiza data na mwana roho mutagatifu bakiga kwiyambaza roho mutagatifu byanze bikunze byabagirira akamaro aho ndababwira ariko hari uburyo bwo gusenga bukoreshwa mu bo bita abakarisimatike bwo gusingiza data na mwana roho mutagatifu niba mushaka njyewe nzabigisha ubwo buryo uko bikorwa abo bantu kubera ko bari bamaze kungirira icyizere tumaze kumenyana kumva nta kintu kizamvaho kibi cyo kubagirira nabi nibwo baje turahura ndabigisha ndabanza mabwira isengero ryo gusingiza ku buryo ari isengesho rya Kiliziya ndangije ndabigisha nti umuntu rero abantu basengera hamwe umuntu agira atya akavuga ati uri igitangaza dawe yarangiza ati singizwa dawe ratwa dawe n'abandi bagasubiramo iryo gisingiza akagisangiza abandi maze ikoraniro koko rikabiri ry'abasenga ntiribe gusa iry'abasenga ahubwo rikaba n'iry'abasengera hamwe singizwa dawe ubwa mbere abo bantu duhura nasingije njyenyine ariko ubwa kabiri batangira nabo kumva kubwira papa kubwira nyagasani Yezu roho mutagatifu nyine agenda bikora bigenda byinjira buhoro buhoro kubwa roho mutagatifu twiyambazaga kuko nabyo twabikoraga ariko ubwo njyewe menya karisimatike cyangwa ivurugurwa muri roho mutagatifu nari umudiyakoni ku buryo ntigeze ngira igihe cyo kuba umukarisimatike hanze y'inzego z'ubusaseridoti ariko muri njye igihe cyose harimo inyota ivuga ngo ariko kuki wagombye nawe gusenderezwa nkumva ku kintu cyo gusenderezwa bisanzwe nk'uko n'abandi nyine babikora nk'uko nari nagiye mbiyobora henshi nk'umusaseridoti ubu nanjye nakwicara hariya nyine umuntu akandamburiraho ibiganza bakansabira gusenderezwa mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatandatu umusaseridoti witwa Raniero Cantalamessa yaduhaye umwiherero hanyuma mu mukarisimatike uzwi mu rwego rw'isi hanyuma arangije aravuga ati abashaka gusenderezwa nimuze tubasabire gusenderezwa iki gihe twari abapadiri ababikira abafurere n'abepiskopi nuko bashaka bajyayo nanjye narabishakaga njyayo nakubwira ko hari ikintu icyo gihe hari ikintu cyo gihe nahawe ariko muri njye hasigaramo ya nyota ariko hari ikintu kibuze nuko abo bantu rero turimo dukorana urwo rugendo narababwiye nti noneho reka dukore urugendo rwo gusenderezwa cyangwa ngenda mbigisha inyigisho zitegura isenderezwa ariko noneho nsigara nibaza ariko se ku munsi wo gusenderezwa bizagenda gute ko nanjye nshaka gusenderezwa noneho roho mutagatifu abatanze igisubizo pe ubwo hari ikoraniro rimwe mu makoraniro akomeye mu mujyi mbamo ryateguraga naryo isenderezwa nuko mu minsi ya nyuma turimo twitegura tuba turamenyanye ati nta kibazo mwazaza mugasendererezwa hano mwese ubwo mba ndashubijwe rero
nzira gusenderezwa nanjye ndagenda nababandi bose narigishije cyangwa nigishaga turicara nuko turasenderezwa ingabire za Roho Mutagatifu ubwo hari nko mu mpera z'umwaka wa 2015 ubwo ngubwo nta gihe cyashize muri njye hatangira kuzamo ibitekerezo mbere ntari mfite kwa gusenderezwa ingabire za Roho Mutagatifu kunzanamwe ibintu naratekereje ariko abantu batazi gusoma buriya umuntu abamara ibikiwe azi gusoma tukadusoma amasomo dusoma bibiliya ariko bubamera bati nibwo Roho Mutagatifu nshyizemo igitekerezo kivuga ngo jya basomera nibwo ntangiye gusoma amasomo nta muntu wabinsabye wundi ntabintegetse nyafata amajwi ariko noneho Roho Mutagatifu anshyira amata ariko se urasoma amasomo gusa dore umusaseridoti urigisha undi turavuzwa n'iki gushyiraho inyigisho nibwo amasomo nyasomye ndangije nshyiraho inyigisho ariko se bizamara iki ibi ngibi aho nohereza abantu nari nzi cyagiye nyine muri WhatsApp abantu barishima bati tumeke ibintu byiza ubu ni mu Kinyarwanda hashize igihe Roho Mutagatifu anshyiramo ngo ariko ngo mu Kinyarwanda naho wabikoze njyewe se ninda gusomera Abesipanyoro bo babisomye sibo bazi gusoma ururimi rwabo kundusha ngira ngo muzi ko nta buryo buri wese avuga ururimi rumwe ku buryo nyabwo izindi ndimi zose turazica hari ikintu twicamo byanze naho warwigute ngira ngo ibyo ngibyo nyine nta ariko ntacyo bidutwaye icyangombwa ni uko umuntu avuga abantu bakumva ubwo ngubwo rero nibwo mbibwiye abo twavuganaga nabo ariko buriya nta muntu wazafasha abantu akajya asoma amasomo akayafata akayohereza abantu batazi gusoma cyangwa se n'abashaka kongera kuyumva bakayumva reka da ntawe byigeze bifataho ntawe byinjiyemo ariko njye bigakomeza binjamo wasomye ubwo mu Kinyarwanda ninabitangiye hashize igihe abantu bagenda babyakira neza noneho rimwe mbese ndavuga nko kwikiza reka nze nyasome rimwe hanyuma nshyireho n'inyigisho ubundi nyine noherereze bariya abantu icyo barakora ni ukunseka gusa ntibaze ngo ubwo ngubwo urasoma ute ngo ibyo ntacyo bitubwiye dore Roho Mutagatifu ngo arantangaza abo nabyoherereje bahise bansubiza bishimye cyane ahubwo ntibyarangiriraho kubera ko byari byabanyuze bahita banabyandukura baranyoherereza ati ntabwo ati byanshimishije ati ku buryo nta kuntu numvise ko ngomba kubyandukura nkabikoherereza handukura aranyoherereza ariko ndibaza bise byo bije gukora iki nzabimaze iki ubwo ngubwo nyine Roho Mutagatifu baramfashe ubwo ndatangira nyine nkajya nkora ibyo yansabye noneho ariko kubera ko ari amateka maremare kandi akaba ari cyo tutagomba kuvuga gusa ubwo ndihuta izo nyandiko rero bagiye banyoherereza Roho Mutagatifu yazikoresheje ibintu bikomeye kuko ho byabyaye ibitabo icyo nabereka ni iki kirimo amasomo y'igisibo yose mu Kinyarwanda n'inyigisho bijyanye nkabereka nanone iki ngiki
kimwe kigisibo nanone ko hari kindi cya pasika nzakibera ku buta singifite hano ariko hari nibindi nuko nyine ubu ngubu ibingibi byansanzaho ntafite ibyo bitabo byose hakaba hari umugambi wo kurangiza mbese ubu ngubu hari icyigisibo mwabonye hano hari cya pasika hari cya diveni n'igihe cya noheri ubu twatangiye iby'igihe gisanzwe kubera ko igihe gisanzwe ari kinini niba iby'igisibo biri mu gitabo kimwe kubera ko ari iby'umweru wenda birindwi cyangwa icya pasika iby'umweru umunani iby'igihe gisanzwe ni iby'umweru 34 kubikoranya mu gitabo kimwe biragoye ariko ubu twatangiye kujya nyine dusohora bimwe na bimwe iyo ni imbuto ibyo bitabo kandi birasomwa kandi inyigisho zirimo zinyura muri kiriziki dore ko hari abantu baba babereyeho gusebya abandi ngo bigishe ibitari byo kirimo inyigisho kiriziya yasomye iravuga iti izi nyigisho nizo irasinya urumva izo ni imbuto rero yavuye ku gusenderezwa urwo ni urugero ntabwo byarangiriye aho mu mwaka w'ibihumbi 2016 kuri Pentecosti niyumvisemo ko mungomba guhamagara abantu bamwe twasenganaga ntimuzaze dusabere nk'umudadi badusendere ku munsi wa Pentecosti cyangwa avugurura ingabire zacu nuko turagenda nyine baraza tuhurira ahantu turasenga tukiyambaza roho mutagatifu ubwo muri icyo gihe turimo turangiza isengesho niyumvamo ko umutambwira ati sabira buri wese kandi ugenda umubwira icyo mushakaho noneho ubwo ngubwo nibwo mbabwiye nti ariko mumbabarire hari ikintu ngiye gukora kuko numva ko roho mutagatifu arimo kukinsaba buri wese ngenda musabira mubwira ibyo roho mutagatifu yambwiraga ubwo hari mu bihumbi nyine mu 2016 kuva uwo munsi umuntu wese nsabiye muri rusange roho mutagatifu ambwira ibyo na ibimwerekeye bishobora kumugirira akamaro hari ingero nyinshi ku buryo byagiye bifasha abantu benshi nagiye mpura nabo rimwe na rimwe umuntu nyine akaza yibwira ati ese biriya se ni ibiki roho mutagatifu akamuhishurira ibyo atarazi umuntu akarushaho guhumuka urugero natanga ni nk'umugore rimwe waje gusengera mu kiliziya ashimira aho nabaga muri paruwasi ashimira Bikira Mariya kubera ko yari yarakijije akana ke none bari kumwe na nyirakuru ambonye aho ngaho aza nsanga ati twose ubu ngubu turi hano twaje gushimira kano kana twasabye Bikira Mariya ngo gakire kari karwaye karakize nanjye niyumva mu mutima wanjye ngo genda uhe kariya kana umugisha ndagenda kana ngaho umugisha ngasabira nkaramburiyeho ibiganza noneho roho mutagatifu ahita nshyiramo ati ariko azi kano kana gafite ibibazo pe ababyeyi bako bagiye gutandukana ati kandi ni nyina uri mu makosa uyu mwana kandi bizamugwa nabi cyane akeneye kurerwa n'ababyeyi be bombi noneho nyina ntiyari yamvugishije ni nyirakuru wari wamvugishije mpita mbwira nyirakuru ntariko nyina w'uyu mwana ari anyereka ababyeyi be bombi ndashaka nyina nibwo nyina muhamagaye twigira hirya gato nibwo mubwiye ibyo urimo ni ibiki urashaka gutandukana n'umugabo wawe nti kandi uriya mwana wawe bizamugwa nabi abakeneye mwembi umugore arikanga ateze ati ibyo wabibwiwe nande ati ni ukuri rwose ati none se ati wa mapenetensiya
wari ari utuntu nari mba nkora aho mu kiriziya nambwira nindangiza ndaza nyiguye. Ubwo turagenda turicara ahita ambwira ati ubu sinzi se biriya wabibwiwe nande ntese ntinuzi ibyo bita ingabire za roho mutagatifu ngerageza kumusobanurira ariko we yari aho yatangaye gusa. Noneho muri uko gutangara kwe ariko roho mutagatifu yamwinjiyemo imiganga yari afitemo yayishanjaguye. Nubwo nyine yashatse penitensiya amaze arangije imigambi arayihindura ku buryo nyuma yagarutse kunshimira ari kumwe n'umwana we n'umugabo ati warankoreye cyane yishimye rwose. Nuko urwo ni urugero rumwe, hari izindi nyinshi bitewe n'uko Roho Mutagatifu ashaka gufasha roho abo ashaka. Ibyo ngibyo nyine ndimo kuvuga abantu bose bagiye basabira abantu muri rusange muri karisimatike barabizi ko bibaho, kandi hari abantu benshi benshi bafite iyo ngabire. Nyagasani Yesu rero ayisendereze no ku bandi. Ibyo ngibyo rero nkomeje ubuhamya gatoya. Icyo cyabaye kimwe, nyuma hashira igihe cyangwa se igihe ntazi ko kingana niba atari kirekire, ubwo bundi njyewe kuva mu busaserdoti bwanjye nakunze amasengesho yo gusabira abarwayi, ariko icyo nari nimirije mbere na mbere ni ukubohora imitima, nsabira abantu kubohoka kuko abakira ku mubiri ndabwira ngo azambwira ati nakize igifu mu isengesho wakoze. Ntabo mu myaka myinshi nakoze ayo masengesho ntabo narigeze mbona. Yewe ntabo ngabo nyine twarayakoraga kuva muri 2015 gutyo cyangwa se na 4, ariko nta muntu n'umwe muri bo wari warageze aza ambwira ati muri rya sengesho nakize iki n'iki. Noneho ubwo igihugu cyarageze hashize igihe nyine noneho abantu batangira kuboneka, kandi atari abantu bari kure, umuntu wa hafi aho ngaho. Nari ndwaye iki murabizi? Yesu yangirije muri rya sengesho, ntibyarangiriraho. Ariko Roho Mutagatifu atangira ku rimwe na rimwe mu gihe cyo gusabira abarwayi nyine kujya ambwira ibyo arimo akora. Mbanza kubyihora nkabyandika gusa cyangwa nkabiheraho nsabira abantu nyagasani Yesu kizaba naba. Noneho ariko igihe kiragera arambwira ati oya ibyo ngibyo usaba njye ndakubwira ko nabitanze ko nabikoze. Ubwo noneho nanjye ndatora ndavuga Yesu arimo arakiza umuntu umeze gutya, Yesu arimo arakiza umuntu umeze gutya kuri ubu buryo kandi ubuhamya bukaza. Ntabwo byahagarariye aho, ubundi butumwa n'ubu ndimo nkora gusendereza abantu ingabire za Roho Mutagatifu kuzibabwira ko njyewe maze kumva uburyo Roho Mutagatifu yagiye akingura umutima wanjye akambwira, numvise ko ngomba kubibwira abandi, ari naryo somo nasomye nyine ngo koko rero buri wese ahabwa kugaragaza ibyo Roho w'Imana amukoreramo ngo bigirire akamaro bose. Urabyumva? Ubwo rero niyo mpamvu ntanze ubu buhamya. Yesu wenyine abuhererwe mu ikuzo rwose. Gusa rero sinshobora gukomeza guhisha ibitari ibyanjye, kuko numva ko Roho Mutagatifu abinsaba.
mbishyize ahagaragara kugira ngo bizagirire akamaro uwo Roho Mutagatifu ashaka, uwo Roho Mutagatifu ashaka kwifashiriza. Nanjye bimfashe gukomeza gutera agatambwe ndushaho gusa na Yesu, kuko nicyo nifuza kurusha ibindi byose. Nyuma rero icyo nakongera kuri ubwo buhamya ni uko nyine kubera ubwo butumwa bwose twakoraga abantu bagiye babwitabira kurushaho, kandi Roho Mutagatifu akagenda azana n'abantu bo kudufasha kubutanga, arabaririmba arabatanga ubuhamya ku buryo nyine umuntu yamushimira cyane. Hari imbaraga yagiye atanga aziha aho dusengana ku buryo nyine mbese Yezu nahabwa ikuzo kugira ngo izina rye rimenyekane, kugira ngo abantu bakunde Yezu, bamenye Yezu. Yezu, izina rya Yezu ryonyine rikiza rigatanga ubuzima. Singizwa Yezu Kristu wadupfiriye ukazuka.